Arabuze kutereka amaso wowe. Ahubwo Ni uko ufite amaso ameze nk'intobo, ufite nk'amaso ameze nta muntu wagukira. Amaso yanjye ameze nk'intobo? Ii, ni ukuri kw'Imana. Ayawe? Wanjye nuko mfite pare-choc, ariko ni umuntu ufite amaso mabi. Pare-choc ni iki? Iyo ku modoka ari ukuvuga ngo ubwo ntabwo wapfa kundira ngo mbe mu jisho, kuko ihita inkingira nyine. Do so ubibona se? Jya ujya turebe. Narababwiye mwanga kumva. Finish my baby. Ese Nyamabo? Karame. Mbabara umbwize ukuri. Wari bwatuburirwe? Oya, nkiza urwanubura, nanjye ndi umutubuzi reka, ntabwo wapfa gutubura umuntu yarabinyuzemo ibyo bintu. Wowe na Ndimbati mwarakoranye kuri taxi cyangwa se Mu majanse. Yego. Ni ikihe kintu cyakubereyemo muri kariya, cyakubayeho muri kariya kazi wakoraga, ushaka kuvuga ati: "Sha, noneho ndahiye kabisa"? Banyibye kuriye. Gute se? Nkuko waza ko umukino ngo ninyohereze bakakinyiba. Yari amakarita ya MTN, bagikoresha amakarita kera. Bayanyibye rero, mbibwiye nyirabyo yanga kubyumva. Nyine yarambwiye ati ko ibintu aho twabyurije bitahageze. Ndavuga ati: "Ebana," ati bayanyibye. Kandi koko barayanyibye. Ni ukuvuga ngo nagiye kuri, nageze kuri nko kuvuga ku meza none nageze Nyamabo, imeza yitwa gute mu Cyongereza? Imeza si table se? Nashyize ku meza rero, ubwo ngubwo ndagaruka nje ndayabura. Bimusobanuraga kubyumva, antera urushyi. Ndavuga se kuntera urushyi kandi nyine nayabuze. Ajyana kuri burigade, icyo gihe polisi yari itarabaho, ajyana kuri burigade Kimisagara, nemera kwishyura, barandikura, ndataha, nsubira mu kazi.